nibo bayemeje bayishyiraho kubera impamvu ndende tugiye kubisobanura n'inyigisho twatahana. Yesu yavutse ku ngoma y'Abaroma nibo bashyizeho ino tariki yo kuvuka kwa Yesu kuko ugereranije mu gihugu Yesu yavukiyemo ni igihugu gikonje. Icyo gihe abungeri bari hanze niko Bibiliya itubwira ngo bari hanze ngo bahindana barimo baragira bari mu bungeri hanze kino gihe muri kino bihugu muzi mutuyemo nta muntu wo bahanze igihe cy'ubukonje. Itariki rero yahindutse ku bwacu kandi twebwe abakristo ntitugendera ku matariki, icyo tugenderaho n'agakiza Yesu yatuzaniye. Haleluya, birumvikanye? Ubundi busobanuro impamvu inama zakozwe n'umwami wari uhari kugira ngo bihinduke ni birebire, ariko icyo kigenderewe Yesu yaratuvukiye yaje kudukiza. Itariki yatubereye yabivuze amahanga yose. Ubu ngubu ndibaza ngo na za gas station zirafunze, ushobora kugenda gushaka ugasanga ntiyafunze. Ikibazo twibaza nimba umuntu ashobora kuzirikana uno munsi akavuga ngo ni umunsi wo kuvuka kwa Yesu mu isi, ariko akaba atazirikana ibikorwa by'umukiza wacu Yesu, bimaze iki? Reka tuganire gatoya kuvuka kwa Yesu. Dusome ijambo ry'Imana, turasoma nk'ahantu hatatu cyangwa hane. Ibana dusomera. Dushu, ufite Bibiliya y'inyaka? Ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda? Usoma Matayo kabiri. Igice cya kabiri umurongo wa mbere. Usome ugeze imirongo ibiri gusa. Umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Matayo. Hanyuma uwundi turebere ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya mbere umurongo wa cumi na rimwe. Ndibaza Yohana, uwundi arebere Yohana igice cya mbere umurongo wa cumi, asome umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe n'uwa cumi na kabiri n'uwa cumi na gatatu. Usome Matayo igice cya kabiri umurongo wa mbere. Ninde wundi wabonye Yohana? Undi arebe Yesaya igice cya cyenda umurongo wa gatanu, arasoma nawe imirongo katurebe imirongo aja gusoma, ariko araja gusoma sitangira usome ndaza kukubwira uhagarara. Reka dusome Matayo, ubutumwa buza ko bwanditswe na Matayo ibice bibiri umurongo wa mbere. Turasoma wa mbere n'uwa kabiri. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba baja i Yerusalemu barabaza bati, tumvikane dutegere, umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kumuramya. Yohana wabonye, wasomye Yohana? Yohana igice cya mbere cumi kugeza ku cumi na gatatu. Yes. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye. Nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera.
icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana yego abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana amen amen Isaya 9 kuri 5 dusome Isaya 9 kuri 5 ijambo ry'Imana ravuze ngo nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu umwana yatuvukiye ndabivuze kuko ari umunyine ubutware bwe ubutware buzaba kubitugubye azitwa igitangaza umujanama batangiye amazina yiwe bavuze ngo ijambo rya mbere azitwa igitangaza igitangaza umujanama iyo ni rya kabiri imana ikomeye rya gatatu data wa twese uhoraho iyo ni rya kane umwami w'amahoro umwami w'amahoro usome na gatandatu oya naho nga amen amen bwana sifiwe bwana sifiwe haleluya yesashimwe ubutumwa bwiza mwisi haba inkuru haba makuru haba majournal haba ibinyamakuru haba na mateleviziyo inkuru z'isi yose inkuru z'ibihugu bihanga bibihangange inkuru za president b'abakomeye inkuru z'abasirikare b'ibihangange bakanzisi ibitabo by'amateka byaranditswe la guerre mondiale ya mbere ya kabiri bingizo n'inkuru izo nkuru zose ndizikibaho inkuru ya Yesu igize ibinyejana nubira cyari shasha kandi zakomeza kuba shasha mu bantu bose bashaka kumushaka bamushaka n'abazamwemera mahimba haleluya ubu butumwa n'izi nkuru za Yesu nicyo gituma dusomye hari ya Isaya arahanuye aravuga ngo umwana yatuvuki yamye mubona araho mvuga butumwa tube ngo ugihe Baramu na Baraki barimo bashaka uburyo bashobora gusobanya bagasobanyiriza Israheli. Baramu nawe yaravuze ngo namuona lakini si sasa. Ngo namutazama lakini si karibu. Ngo nyota imetoka katika Yakobo. Haleluya. Nina muona lakini si yeye. Si sasa hivi. Nina mutazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo. Haleluya, haleluya. Inkuru, inkuru, inkuru. Kutavuga kuvuga kwa Yesu. Inkuru ya mamaye. Inkuru za mamaye. Inkuru ya mamaye. Iramamara, iramamara. Nubira cyaha ya mamara. Akuye mwana ni gitanga. Sifoka Mungu. Hey, hey. Yesaya. Mubahanuzi bahanuye hariyo kriteri zo guhanura mu Bayuda hariyo kriteri zo guhanura nukuvuga ngo hariyo umuntu wagombaga kwita umuhanuzi mukuru impamvu Yesaya yarahanuye yari yeneje amakondisiyo yuko yitwa umuhanuzi jambo rya mbere yari yaravutse mu nzu y'ubwami kandi buri hari abahanuzi benshi batize batigeze baje ku ishuri baba tuba tusoma muri bibiliya nanezerewe imana ihabwe icubahiro imana ihabwe icubahiro imana ihabwe icubahiro zikuru zirazinezeza
nasinze imana babo ngusinga zindira mbaye vugutumwa ariko tyakunze ntakundi amakuru ya Yesu azaryoha akageza mu rwego umva ntuki kontrola tugahamenya ibisurimo amakuru ya Yesu inkuru za Yesu ubutumwa bwiza bwa Kristo yatuzaniye nuru ya ulimwengu nuru ya ulimwengu nuru ya ulimwengu umuco wawe umuco w'umuryango wawe umuco w'ubwoko bwawe umuco w'igihugu cyawe umuco wawe ameonekana Yesu ameonekana Yesaya yarabihanuye yari unduje amakondisyo sinabivuga ariko Yesaya yari yarahanuye arabivuga yarabikwiriye kubivuga hariho ikintu kimwe avuga cyatumaga witwa umuhanuzi mukuru nuko wagombaga guhanura igihe Isiraheli yose ikiri hamwe itaracikamo icikamo ibice bibiri ngo ibamame babiri Yesaya arahanura aravuga ngo umwana aratuvuki umwana aratuvukiye imyaka magana irashira turavuka yamavuka ngo duhawe umwana w'umuhungu amina haleluya aravuga ngo kandi ngo mbonye ubutware bwiwe ngo buzaba ku bitugu ngo gukomera kuzaba kuriwe azatungwa n'ibyo kujya bitari zacu bitatunga abantu babana avuga amazina siko avuga amazina yiwe ariya na amazina y'akazi ariya sa amazina yiwe ariya na mazina y'akazi niko kwita supervisor supervisor n'izina ry'umuntu n'izina ry'akazi sifa kwa mungu tuitike sifa kwa mungu yaravuze ngo wazitwa igitangaza ntabwo ari izina n'izina rya mirako n'ibitangaza yakoze ngo wazitwa iki igitangaza ya kabiri azitwa imana ikomeye data umwami tumukomera amashyi oh haleluya umwami wa mahoro iyo tuyabuze murukerera nibutse mu minembwe haleluya nibutse mu minembwe buriya mbabwire umukuri mwa bakristo mufungura amatwi imana yabwiye musa iramubwira ngo umbwire bene wanyu ndabizi kuko abantu bazabirengagisa kandi bakanibagirwa ndetse abantu iyo bahase bazabibagirwa ariko arababwira ngo nimuhagera mu gihugu ntimukibagirwe imana ya Isirayeli haleluya nihutse mu minembwe ejo naramusomye sinanamenye uwo ariwe bavuga ko hafumwa n'abaheto nibuka kuko batasinze Noeli nibuka kuko ibo ntibasinze ibo ntibasinze ndake nibwo ari gukora gupfukama tukasenga tukabwira ngo Mana kiza kira gihugu Noeli nabwiye abana baje ndi mu modoka na imvura zigwa ndababwira ngo iri ya ruguru iwacu twavuye kuri Noeli hagaze hagwa imvura iyi mvura ihayigwa niyo ihagaze igwiriye nababwiye abana nibo nzazana mu gitondo Promise na Cecile n'abarumuna be ndababwira ngo iwacu ni uko bizagaza bimera tukagaza tujya kwinjira kuri Noeli tukanyagirwa tukanyagirwa n'imvura muze musabira icyo nivugiye muze musabira igugu cyanyu nubwo dutwariye nubwo turiye tugahaga tukambara neza tukibagirwa
igihugu cyacu amen amen yesu ntiyavutse none nimbuha ushaka ngo yesu yavutse none uruhinjura rubone twasomye muri yohana muri ziri anjiri kwa rizini babonye bavuze yesu gutandukanye haleluya matayo yaravuze ngo ni umwana iwe yamuvuze nk'umwana yohana aho twasomye iwe yamuvuze nk'inuma inuma yavuze ngo yaje mu isi niko yavuze havuze ngo yaje mu isi oya yavuze ngo yari mu isi siko yari mu isi haleluya yaraha mu isi yari hano mu isi ariko ngo abantu bo mu isi tubigere bamumenye manimba yari hano imana yari mu ijuru n'isi ikaturema twese yamiza mu isi abwira abantu ngo none nimuze mu mbone tumupoba nabo tutukufu haleluya muze mu mbone ni jewe mana ni jewe emisi ni juru muze mu mbone ngo yaje araho ngo arongera avuga ngo ngo azano mube suko hanyuma ngo yaje ngo mube nabo ngo ntibamwemera ari karagaruka hatoye aravuga ngo ngoreko ngo abantu bamwemeye bose baha ubushobozi power ngo zo kwitwa abana b'Imana ifakomu reka ngubwire kugira ngo witwe umwana w'Imana ntabwo ari izina rya nationalite kwitwa umwana w'Imana ntabwo ari passeport uzoza gukora iri public n'abandi kwitwa umwana w'Imana bizavana nawe murazumvise murazumvise mwumvise kwitwa umwana w'Imana nta ubwoko bwa yindi ntibuzoguha iryo zina abo muvukana ntibazoguha izina iryo zina mama na papa ntibazoguha iryo zina iryo zina kwitwa umwana nimba witwa uzitwa umwana ni wewe bizavana nawe wewe wenyine yaje mube abe ntibamwe ariko ngo abantu bose ngo bamwemeye ngo yabahaye ubushobozi ariko Imana igira neza yabahaye yabakingura umuryango igice cyose nababwira Bibiliya igiramo ibintu byinshi inyigisho nyinshi kandi igiramo amagambo menshi usomye watekereza ngo none yikonfuzinze bisomye neza utabyumvise ariko ikintu gikomeye Imana yakoze aravuze ngo abantu ngo bamwemeye bakizere izina ryiwe yabahaye ubushobozi ntizibaze iyo baturutse ntizibaze n'iminsi iyo bari baragiye ariko umuviye oportunite ntiriwe kubaza ndetse wari ibyaha wakoze byinshi ntiwemerewe bana sifiwe tuvuga ko bivana nawe waba warabikoze utarabikoze ukaza kuri Yesu arakwakira tumukomere amashyi bana tizi haleluya ni ikintu gikomeye nimba duhe twizihiza noweli noweli twarisobanuye ejo
bisobanura iki nugukira noeli nukuruka noeli nukubohoka noeli nugukurwa himivumo noeli nugukurwa hezari bituremerereye noeli nugukira nukwakira nuguhinduka musha noeli nuguhindurwa nukwemera ugahindurwa nukwemera ukakira nukwemera ukaba mu bundi bwami niyo noeli dusomye makuru Yesu avukira i Betlehem aravuka Yerusalemu ni Betlehem na handu hafi sindagera mu Israheli ariko zavuga kuko ari hafi atari kure usibye kuko ubunyine muri Betlehem harya Yesu yavukiye niho abaturika bubatse itorero ryabo abaturika hari itorero ry'abaturika n'abaturika barahubatse izina inani yabo katolike n'umu islam ariko iri control izi kontrolwa n'abari abayislamu yes ikontrolwa n'abayislamu n'ukuvuga ngo Betlehem ikontrolwa n'abayislamu nibo bayikontrola ni kugeza n'ubunyine niwo bakikontrola kuko ubunyine ntibashoboye kuja gusengayo kubera zira ntambara ziriyo haleluya tumvikanye ntibagiye gusengayo muri Betlehem kuko Betlehem ubunyine iri kontrola ni hahandi Yesu yavukiye n'abayisilamu zira ntagondo haleluya amaze kuvukira i Betlehem hariho umwami Herode siko biri tubwiye no ntibamenye amakuru nakushaka kuvuga umuntu umwanya ndashaka kuvuga kugana namwe uburyo amakuru atamenyekanye habari njema haikujulikana barata marara basa muri business ruhande haleluya ruhande hakuna habari tupo bana sifiwe tibigeze amenya makuru kuko Yesu yavutse bagire gutyo unabanyabwenge barashitse bati nimutubwire aho umwami yavukiye tubabwire aho umwami yavukiye bati gutese none mwebwe nta makuru muzi nta makuru uyu munsi ko Yesu yavutse ati pi none ko twari iburasirazuba tukabona inyenyeri yiwe twarayibonye inyenyeri ye tukaba tuyikurikiye tukayikurikira ikituzanye tuje kumuramya Yesu yavutse umwami w'abayuda Yesu wamezaliwe umujyi wose Yerusalemu yose iravuga ngo hano hari abantu sifa kwa Mungu hano hari abantu bavuye iburasirazuba Bibiliya ntizitubwira ngo abo banyabwenge bari ubwoko ki Bibiliya ntizitubwira ngo n'igihugu bari baturutsemo n'ubwoko bwabo ntizibivuga ariko ngo barashye barababwira ngo Yesu yavutse Herode ngo hamagaza inama umwami Herode arabwira ati nimuza ni biti bimeze biti situation sécurité sifa kwa Mungu haleluya situation sécurité hamagaza inama sécurité bite ko hari undi umwami hano hari amakuru ariko abantu bakunda amakuru sifa kwa Mungu hano hari amakuru Yesu yavutse umwami yavutse bite bikute biri zamutubwira ngo yamye hagarika umutima ariko Yesu azahagarika imitima haleluya abatambyi ngo n'abakuru b'abayuda ngo n'abanditsi baravuga ati
uzi yuko ibintu twari tubizi bizi mane cyubahiro haleluya uzi ko twari tubizi Herode ati mwari mubizi twari tubizi bivuga gute mwari mubizi gute biravuga kuko Yesu ngo azavuka kandi ngo akavukira i Betlehem mwari muzana makuru ntimwayambira ibintu byabaye Herode ngo atuma abantu ndabwi no nkuru ariko siyo ushaka kugira ngo twige none uyu munsi wano Imana ishimwe ndashaka kubabwira inkuru ukuntu bano banditsi n'abakuru na Herode umwami n'abaturage bose batamenye amakuru kuko umwami yavutse abwira abo abanyabwenge ati mugende mushake mumurebe murebe nyine imbarukuri ariko ngo rwihishwe muri securite muzuze mumubwire baragenda ahantu hasahanezeze ngo bagisoka gutye ngo yanyunyeri yamboneka bamona yanyunyeri barayikurikira iba magenda neza asanga umwana uruhinja araryama bacinjira mu nzu Maria na Yosefu tibari bazi iyo baturuka tibari bazi iyo bava ngo bakinjira mu nzu n'ese n'inzu ntabwo yari inzu yari cyari kiraro kunda yita inzu niko tumenyereka kwinjira mu nzu ababyeyi bazabavyarira mu maso Yesu bundi yavukiye mu nzu ngo bakinjira mu kiraro ngo bamubonye ngo bamapfukamo baramuramya ngo bazana n'ituro bararitanga mu ijoro marayika arababwira ati ntimuti musubire kwa Herode Herode ni mubi ubunyine afite imipango kera yahamagaje sekirite abasirikari ariko arabategura ubyo zica abantu nimwigendere muri iryo joro sefa ko mungu ngo marayika w'umwami ngo abwira Yosefu ati hungisha umwana muri no misi iyo tuvugana ubutumwa bwiza nzanga ariko kuri ijambo rivuga ngo ijambo ryose ryanditswe rifite kutwigisha ubu bwose bwari ubuhanuzi byari byarahanuwe habe n'igihe Yesu aje kuvuka umwami w'i Siriya ogose yatangaje ngo niyo yabare sasema bwa mbere ese byageze gute ibyo byari mu buhanuzi n'ubushake bw'Imana kugira ngo iby'Imana yavuze bisore aravuga ngo abantu bazosoje kwandikwa mu gihugu cyabo Yosefu nawe aje iwabo Yesu avukiraho ubuhanuzi bwari bwaravuze ejo twaje tuvugana namwe hejuru y'isezerano ubu y'isezerano nubwo ryotinda imana zirisoza twarabyize umwanya muremure tubereka n'uburyo imana iziguha isezerano ugatekereza kuri ubwo nyine ariko imana yarivuze ikaririnda bwaca ikasoza wende wararambiwe utaka ibyibuka utaka ibitekereza ariko ikimana yavuze ni kimana yavuganye nawe niyo kwizerwa niyo hinduka ku ijambo yavuze niyo hinduka ku byo yavuze ibi byose byari byarahanuwe ko biratubwiye icyo tugiye kwiga rero muri izi nyigisho muri aya makuru twumvise muri aya makuru dusomye Herode nta makuru yamenye abanyabwenge nibo baza kubivuga guti kubera iki abanyabwenge abo babimenye si kibazo twokwibaza kubera iki abanyabwenge aribo babimenye abantu ntibabimenye bizi nyenyeri icyo ni kimwe nabizi vuga oya kubera iki abanyabwenge aribo bamenye amakuru twihuta hari igihe turebera abakozi b'Imana mu bo turebesha amaso yacu isomo ryahangaha abakozi b'Imana tureba abantu cyangwa se muri demoine cyangwa se ubu YouTube yarabaye bagitubona ariko Imana
ifite abandi bakozi bayo mutazi hirya no hino tutazi impamvu yazo abanyabwenge baturutse iyo ngiyo kwari ukugira ngo Imana ibigishe yuko Imana ifite abakozi bayo abo tuzi n'abandi tutazi ni wamenya amakuru hari abo turebesha amaso gute twabareba tukabona se abakozi b'Imana ariko Imana irabazi haleluya Imana yoyoberwa umuntu warayusenze. Imana yoyoberwa kuko amavi yawe azafukama. Imana yoyoberwa yuko uza wiruzusa. Uha usenga. Ijambo rya kabiri. Herodi amaze kumenya amakuru n'abanditsi n'abatambyi n'abakuru n'abaturage b'i Yerusalemu. Ese bagiyeyo bagiye kureba Yesu kibazo cya kabiri bagiye kureba Yesu kuturika ijambo ry'Imana kuturika ijambo ry'Imana kuturika ijambo ry'Imana kubera iki Herodi ko yahagaritse umutima ntagende ijambo rya kabiri None se kubari babizi abanditsi n'abafarisayo n'abandi bose bari bazama makuru kubera iki kuba tamenye ko Yesu yavutse kandi bari bazi byanditswe bari barabyize twige ijambo ry'Imana c'est comment uyu n'urugero rwo mu itorero n'urugero rw'abakristo n'uvuga ngo n'urugero rwanje uvuga ngo nurugero rwanje haleluya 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 iyo tuvuga makuru ya Yesu turi hano iyo turimo tubivuga uzugira ngo tuvuye mu ijuru iyo turimo tubihamye uzugira ngo duturutse none mu ijuru iyo turimo turirimba hano uvuga ngo abantu bavuye mu ijuru none ariko se kubivuga no kubivuga kukanwa biba mu mitima turabifite haleluya ndu swali turabifite turabizi ivyanditswe twarabibrose ahangaha twese turabigisha twese turabigisha barabimenye mu Yerusalemu yarabimenye Yuda nako Herodi yarabimenye abatambyi barabimenye tibagiye kuramya Yesu Yesu arakura atangiza ministeri yiwe atangira kuvuga ubutumwa bataramubona kandi Yerusalemu ni Betlehemu ari hafi iki gihe icyo gihe nta mipaka yari hari ubu nyine kuvuga ngo iyo bari bakera rugendo iyo bagendaga Yerusalemu kugira ngo bashye mu gihugu kuja ibetrehemu bagombaga gusaba uruhusa mbere y'izi ntambara niko byari bigomba kumera kubera ko cyari kugite kiri kontrole ni n'abayisilamu ariko ico gihe nta mipaka yari hari ariko ntibagiye icyo bitwigisha ni iki ese no kumva amakuru haleluya no kumva amakuru histoire icyo bitwigisha ni iki muzu y'Imana Muzu y'Imana hariho abantu bafite impano nishi. Mu itorero hariho abantu bafite impano nishi. Haleluya. Mu itorero hariho abantu bafite impano nishi. Ariko ntibazikoresha. Abanditsi bari babizi. Ntibabikoresheje. Bamenye amakuru. Ntibabikoresheje. Natwe dufite impano muri twebwe. Hariho abantu bafite impano. Imana yabahaye ejo nababwiye ngo nta muntu impamvu Imana izakubaza ibyo yaguhaye impamvu Imana izakugororera cyangwa Imana iguhane nuko hari icyo yaguhaye birumvikanye birumvikanye Imana ndi yo Imana ndi zirenganya nukuri Imana ndi yo kurenganya Imana ndi yo turenganya impamvu izakugororera izakugorora pourquoi
impamvu izagutwika izagutwika purkwa hari byo imana yakwaye amen amen facha tumbikane mumechoka amen mu bantu bari barushe muri kino gitondo nabwiye mu rugo ndabwira ngo kuva mbaye ni none abakristo bantanze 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 sanza abantu hano narindushe birenze urugero haleluya dufite impano ufite impano ufite impano imana yaguhaye uyikoreshe siyo kumenya gusa ariko iyo mpano imana yaguhaye uyikoreshe Yerusalemu ni Betlehemu tumva ko hari hafi tibagiyeyo ufite umugisha amina imana himba imana himba ufite umugisha imana yaguhaye kandi uri hafi yawe ariko ntirimo kubona ariko sinzi ko izinyigisho ziragoye no ziragoye bana sifiwe sa tuko mungu apewe sifa kurabona gute ikirere kimeze neza atukuze bwana haleluya twigeze gusenga hano apana makuru ntitwa turi kumwe uyu niwe wari uhari muri cyo gihe ntawundi mpaye mbona hano twari abantu bakeye hano hari ngo zitagenze zitarenze zitanu tugiye kutugura ihuduma y'ibyumweru bitatu cyo gihe bamusabwa bari baragiye ngo bagiye gushaka ifaranga muri no sibyo yarasezeye yaraje na ruhumuriza barambwiye ati muze turagusezeye tugiye nyine gushaka ifaranga nyine nyinshi hano ntazihari se murasize haje umuzeyi wanyu hamwe twazanye none umuntu ari kute batuye muze duheze ikibari ruhumuriza makano ngo duheze ikibari dusinyi udusinyira ikibari cya ese sinokubika iminsi bari bampaye umwaka oyaye oyaye bampaye iminsi mike nk'amezi tuzogaruka muzogaruka ati none niki kibajanye hari ifaranga muri noro kubara amashama hano hari ifaranga atoya hari ifaranga bati baragiye ngo buke baratinda buke baragaruka ese mwagaruse atoya ifaranga zacyari tutongera ikibari icyo mbavugira tutongera ikibari ngo buke turasenga imana himbazwe tugura ihuduma y'ibyumweru bitatu imana yatubwira imana himbazwe imana yatubwira ngo ifaranga ziri hano kandi ngo bagiye bazogaruka ngo kuko ifaranga n'umugisha wose uri hano Hey! Mungu wetu. Hari imigisha. Mufashe duheze imana yacu. Hallelujah. Hari umugisha wawe uri hafi ari kuri mukurenza amaso ukabubona. Abaturage na Herod n'abandi bose tibigeze bagenda i Betlehemu kuramya umwana. Reka mabwire kano ka iyo twaririmbye tukanezerwa iyo twaririmbye tukanezerwa neza tukanezerwa tukanezerwa tukaneze tukumva umunezero muzi igisubizo twa dutahana umunsi tuza dutahana amahoro mu mitima yacu niyo mpamvu ugomba kuzuririmba ukanezerwa amen murabyumvise neza turi hano turi abantu bakuru dufite ubwenge twese uzoze mu rusengero wame wifata gutya tuka bumbura kanu uzotahana umushiha uzoza ukorogana n'abantu hano muri parking ngo dore wamutangira gutukana ngo dore ukuntu batwara imodoka ngo dore ukuntu bakati biki dore aba iyo twaririmbye tukanezerwa inyungu inyungu yabyo ibiza bivamo n'amahoro tuba dutahana mu mitima yacu haleluya buriya hari ibintu byinshi tuba dukora ariko tutazi uburyo dusarura tukabikora tugasarura ariko ntitumenye ko twasarura amen kubutumwa imana ibafashe mu bwumva
Hallelujah. Yeah. Hari giye tuvuga ngo tunezerwe mi. Tunezerwe mu sengero. Ariko nti negeze kubibwetse. Umutemeka kuduhata. Ariko inyungu ni yawe. Ko turavuga amasomo amasomo twize duhaye twiga impamvu I Betlehemu ni Yerusalemu ababimenye batabikose kugeza n'uyu munota tibigeze babimenye Yesu arinda pfa asubira mu ijuru tibage kumureba ekasose abanyabwenge abanyabwenge ni bo bantu batutse kure kandi ngo bazibazana ituro siko niyo bantu batutse kuri bibiliya zitubwira abanyabwenge muziko bibiliya igira ingero nyinshi z'abantu bo kwizera siko abantu bo kwizera bibiliya itubwira ingero nyinshi iyo dusomye gusa urwa rwandiko rw'abahebrayo zamitubwira ngo kwizera kwa runaka kwa Abraham Samson Yefuta Miriam one boss inkwari nyiso kwizera ariko abanyabwenge nurugero rwiza muri bibilia yose rwo kwizera ijambo rya mbere bafashe urugendo rurerure bari bafite urugendo rurerure mu mitima yabo bari bafite inyota yo kuramya imana igitangaza bari baje kuramya imana batarabona bari baje kuramya imana itarakora ibitangaza bari baje kuramya imana itigeze kuvugwaho ariko bagira urugendo rurerure bararuha bafite inyota yo kuramya imana impamvu abanyabwenge bagira urugendo rukomeye muri bibiliya nuko abandi bose muri bibiliya bavuze imana babaye indwara zo kwizera kubera koko bamwumvise n'abandi bari baramubonye ariko abanyabwenge ngo bari bataramubona nta na gitangaza na kimwe bigeze kubona bafata urugendo rero urugendo umugani wazo icyo bitwigisha haleluya icyo bitwigisha rero bitwigisha kuko urugendo rwo kuja mu ijuru ntabwo rworoshye nicyo bitwigisha buriya yindi nkuru mutazi ibi byanditswe tuza tubisoma histoire ariko gaba bifite icyo bitwigisha turumvikanye bafite icyo bitwigisha no kuvuga ngo abanyabwenge bafite urugero rumwe muri bibiliya rwo kwizera kimwe na cyagisambo kumusaraba cyagisambo cyabwiye Yesu ngo unibuke sivyo murakibuka kiriya gisambo ni urugero rukomere muri bibiliya utukubera iki ijambo rya mbere cyabonye Yesu arushe ananiwe ntambaraga gifite kumusaraba ntambaraga gifite cyahuye na Yesu ku munota wa nyuma Yesu ageze mu rupfu kurumva kukora gifite yari imbaraga seme amen kumwe kuri bakaza afite cyahuye na Yesu Yesu yatakaye Yesu yata ntambaraga gifite ari ku musaraba yakubiswe yikorejwe umusaraba yavuye amaraso harabaza bavuga maritire y'amaraso yavuye musanzwe umuntu afite litire z'amaraso mu mubiri Yesu yari yavuye igice cya gatatu cyavuye amaraso yavuye tambaragaragize gihura na Yesu Yesu ari mu rupfu ariko ngo ahindukire aravuga ati ariko jewe nubwo mfuye fuye nzizi byaha byanje imana jewe nzizi byaha byanje ariko wewe uzuza ubusa nugera mu bwami bwawe uzanibuke haleluya Yesu aramubwira ngo nonaha ingero zibiri zikomeye abanyabwenge cyo twigisha bafashe urugendo rukomeye nta miracle ya Yesu bari bataramubanye ariko ngo bari bafite inyota yo kuramya Imana mwa bakristu
tugire inyota yo kuramya imana tuze tugire inyota yo kuramya imana kandi ngo basitse bije mu twabivuze ngo barinji bamafukama barafukama baramya imana ngo barangize kuramya baravuga nti twaramya imana tudatanze nituro bafata amaturo baratanga niki bitwigisha na makuru ni histoire tugire inyota yo kuramya imana kandi tuzaba tuza mu nzu y'imana tuze tuza kuramya imana tuze n'ituro ryo gutura imana bana sifiwe bana sifiwe noeli nziza noeli nziza kandi mwakira ijambo ry'imana mwakira ijambo ry'imana ijambo ry'imana si amakuru si histoire no kwiga ibi biba byanditswe kuba ngo babitubwire ariko bifite contexte yo kutwigisha twe bwacu bifurije umwaka mwiza bifurije noeli nziza Yesu avukire mu buzima bwanyu Yesu ahindura ubuzima bwanyu tugira inyota yo kuramya Imana kandi tuze tuje imbere tuze tuza ko tuze tuzi ngo tuje kuramya Imana Imani bagire neza. Veye. Overnight. Ni ryari baze kubatangariza? Baze kubatangariza. Nijoro nari ngiye kugaba inkazi ibiri. Suzu ukuntu byanfite. Neza. Nanje narahatswe. Muzi ibintu byabaye hano nijoro. Muzi amakuru yabaye hano nijoro. Muzi ukuri ntitwadukabye. Twarataramye kandi ikintu cyaneretse kuko abantu bafite inyota yo gusenga. Iyo tuvuze ngo dufite ibitaramo mpuza amatorero n'abatashaka kuza gusenga zaza gusenga sibyo baze kubaza guhuriraho na barunaka twari twenyine gutya turatarama tukabwira abantu ngo turasoje nimutahe bakanga gutaha nimutahe ejo tuzosenga umuntu akamuga ngo yengo mureka banze mbanze senga yarangiza ati naje ndabanza ndirimbe undi yanze si meni namenye haleluya nabonye kuko abantu bafite inyota yo gusenga imana hari gihe se ngiye kwigisha kandi yesu sim hari gihe oya ninga matangazo nikindi noneho imana ishaka gukora ikintu izibwira abantu mu mitima yabo abantu bafite inyota yo gusenga narabibonye pe nabonye ikimenyetso imana ibaho umugisha nibyo nari mpaye mvuga imana ibagire neza dukunde gusenga no gukunda imana kandi uyu mwaka ibyo imana yatubwiye niyo kwizerwa nubwo bitarasohora imana izabisohoza murakoze cyane imana ibane namwe